Ninyarwanda show nitwa Mbarubukeye Etienne Peacemaker kuri kamera hari Aime Film na makuru y'imyidagaduro cyangwa se amakuru y'abastari tujyana tugarukaho ariko abayiriwe avugwa muri uyu munsi tuba tujyana tuganira mu minsi ishize twabwira ko twari muri guma mu rugo none abanyarwanda n'abanyarwandakazi basohotse mu rugo ariko ntabwo ari bose ariko ibyo ari byo byose ntabwo kugendana n'umuntu wamaza ngo urajya hehe cyangwa se abantu ntabwo akiri muri guma mu rugo ariko imyidagaduro yo irakomeza nawo zende babahanze bamwe na bamwe bagiye basohora indirimbo zifasha abanyarwanda muri bino bihe n'ubundi bidasanzwe bihe bitoroshye turi guhangana na COVID-19 inyarwanda sho turitangira noneho ku makuru agenda avugwa kuri Miss Rwanda cyangwa se marushanwa y'ubwiza aho Nyampinga uhigaba yambikwa ikamba akanahebwa bimwe mu bikombe ariko cyangwa se agahabwa bimwe mu bihembo kuri iyi nshuro Miss Nishimwe Naomi abategura ino rushanwa rya Rwanda Inspiration Backup ubwo ni Prince Kid yahoze abwira inyarwanda ko hagati ya Nishimwe Naomi n'uzamusimbura cyangwa se uzaba Miss Rwanda 2021 umwe muri bo ashobora kuzitabira Miss World cyangwa se Miss Wisi hagati ya Nishimwe Naomi n'uzamusimbura umwe muri abo ni uzajya muri Miss World mu gihe abategura amabwiriza cyangwa se bigomba kuzakurikizwa kugira ngo umunyarwanda kazi Nyampinga w'u Rwanda yitabira iyo marushanwa nibaramuka bashikirije Rwanda Inspiration Backup itegura Miss Rwanda nibwo bazamenya ngo turoherezayo hagati ya Naomi cyangwa se uzamusimbura gusa Preskidi yavuze ko yaba Naomi yujuje ibisabwa kuba yakwitabira muri Miss World akahagarara neza akitwara neza yaba uzamusimbura nawe yizeye ko ari umunyarwandakazi uzaba wujuje ibyo bakeneye kugira ngo tubashe kubona uzitabira Miss World. Komeze ku makuru ariko noneho yagiye acaracara muri weekend tugiye tusozaho Muchoma muramuzi n'umwe mu bahanzi nyarwanda bahoze muri Amerika akaba ari mu Rwanda muri iyi minsi aho yanavuze ko agiye gukora umuziki ari mu Rwanda rwa Gasaba ari iwabo mu Rwanda akava muri Amerika akaza gatura mu Rwanda. Muchoma mwamenye ko baramubitse ngo yaratabarutse nyamara arahari yabwiye inyarwanda ko Muchoma ahari nta kibazo na kimwe afite nubwo hacaracaye inkuru z'uko yaba atakiri muzima. Muchoma yamaze abamukurikira cyangwa se abafana be impungenge ko bakagiye kureba indirimbo aherutse gushyira kuri YouTube yitwa Wabimenyute. Wabimenyute aririmbamo amagambo we avuga ko akomeye ku buryo hatagize igikorwa cyangwa se abantu bamukunda batayirebye vuba ngo ishobora kuba yasibwa bitewe n'uko harimo amagambo aba ahumuriza abantu bari muri guma mu rugo badafite ubushobozi bari mu buzima butari bwiza. Wabimenyute yabwiye abamukunda ko bakabaye bajyaho bakaba bayireba hakiri kare ngo itarahanagurwa nubwo ntawamenya impamvu iri buhanagurwe bavuga ko irimo amagambo akakaye ku buryo bigoye cyane ko umuntu utarayibona yakabaye ajyaho akayireba. Tuvuye kuri Muchoma twigire kuri Iva Bravani umaze gushyira single eshatu icyarimwe kuri channel ya YouTube ni indirimbo yakoranye n'ibyamamare hano mu rwa mu karere muri Congo mu Bugande no muri Angola ni itsinda ryitwa Dream Boys ryo muri Angola ni Gazi Mawete wo muri Congo ndetse na A Paso muri Uganda cyangwa se w'Umugande aho yamaze gushyira hanze indirimbo eshatu iritwa Turare iyitwa CBL Remix ndetse na Tote yasubiranyemo na Dream Boys yo muri Angola. Bravani yaramaze amezi atari munsi y'arindwi nta ndirimbo nimwe ariko noneho ku buryo avuga ko agiye gutangira gusohora indirimbo ziri kuri album ye ya kabiri. Mwibuke ko yakoze album ya mbere yise The Love Lab ya launching igasaxinga cyane ikitabirwa rwose igitaramo ukabona ko ari album yakunzwe yarimo akora ku ya kabiri yamaze gushyira hanze indirimbo eshatu ziri kuri channel ya YouTube nyuma y'amezi arindwi nta kintu aha abakunzi be. Ubu ni Bravani tujye kuri The Weeknd muri Amerika. The Weeknd muri Weeknd turangije yagaragaye ari kubyina afite ababyinnyi bambaye bipfutse mu mugahanga nk'aho bya bipfuko bashyiraho abantu bakomeretse muzi bashyiraho abantu kwa muganga. The Weeknd rero aganira na bimwe mu bitangazamakuru muri Amerika yavuze ko impamvu ababyinnyi be bari bipfutse cyane mu maso kandi nta bikomere bafite ari ukugira ngo atange ubutumwa ku byamamare byo muri Hollywood no muri Amerika bifata abakunzi babo bakabumvisha ko bagomba kwibagisha bashaka ubwiza bahawe no kwa muganga kugira ngo babe bafite ubwiza bari manywe cyangwa se ubwiza karemano. The Weeknd muramuzi ni umwe mu bahanzi isi ikunda ni umwe mu bahanzi bari maze igihe kuri Billboard Hot 100 bafite indirimbo hari indirimbo yitwa Blinding Lights imaze ibyumweru birenga 300 na kuri Billboard Hot 100 afite album yitwa After Hours muri 2022 guhera ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa mbere azatangira kuzenguruka isi ariko muri Afrika ntago azahagera ni Canada n'Uburayi na Amerika azakora ibitaramo narabaze nsanga mu mezi 12 amezi ane yonyine niyo adafitemo amashow abazamara amezi 8 akora tour
iyo album yise After Hours. Bwo yamaraga kuririmba rero mu mukino witwa baseball wo muri America, umwe mu mikino imeze nk'iplay amaguru ibikunzwe cyane, yaririmbye kuri stage azana ababyinnyi babina bipfutse, abwira abantu ko batagomba gukora plastic surgery, ntago bagomba kwibagisha kugira ngo bashake ubwiza, ahubwo bakabaye bubaha ubwiza bwabo natural beauty, ntibaje kwikoresha kwa muganga ngo bababage ibizwi nka plastic surgery bisa nkaho byiharajwe n'ibyamamare byo muri Hollywood. Uwo ni The Weekend. Twigire muri Zambia ho umukobwa witwa Judith, ni inkuru yacaracaye cyane. Ni umukobwa wari indaya yicuruza, yagiye kwigurisha asanga umusaza bageze muri lodge yiyambuye, asanga ni papa we umubyara. Umukobwa ava muri lodge arirukanka, agenda yirukanka ahita ava mu Buraya. Yamaze gutangaza ko mu buzima bwa tuzasubira mu Buraya, kuko kujya gusambana ugasambana na papa wawe ukubyara. Judite ngayo ngo kugwe yahuye narwo. Turacyari mu Nyarwanda Show, aho tujye tubagezaho amakuru y'imyidagaduro, amakuru ya showbiz hano mu Rwanda, mu karere no hanze. Aho tujye gusoreza ku nkuru y'indirimbo 10 zarebwe cyane kuri YouTube, kuva YouTube yabaho igajyaho ama video y'indirimbo. Hari indirimbo 10 zarebwe kugeza na nubu, zarebwe n'amamiliyari, nta nimwe iri munsi ya miliyari 6 nizo ndirimbo 10. Ariko ikibabaje nta ndirimbo y'umunyafurika irimo, gusa ni umukoro, kuko abahanzi b'abanyafurika nabo barimo baragenda baterimbiraho. Twamaze kubona ba Diamond bakora indirimbo ikarebwa na miliyoni imwe masaha 7, wenda hari ikizagera mu myaka 10 iri imbere tukabona umuhanzi wo muri Afurika ukora video ikarebwa nibura na miliyari, dore ko nta n'umwe urabigeraho. Indirimbo ya mbere yarebwe n'abantu benshi cyane yitwa Despacito. Majingwa ya isi ituwe n'abantu barenga miliyari 7 na miliyoni 800. Indirimbo Despacito yarebwe nibura n'umuntu, ni hafi y'abantu batisi yose kuko yarebwe na miliyari 7 kuva yajya kuri YouTube. Ni indirimbo yahuriwemo na Louis Fonsi ndetse na Daddy Yankee, ikaba yarebwe na miliyari 7. Miliyari 7 muri miliyari 7 na 800 batuye isi, ubwo hafi buri muntu wese uri ku isi yaba yarayirebye dukoresheje imibare. Ubwo ni ukuvuga ngo ino ndirimbo umuntu wese uri ku isi yarayirebye. Indirimbo ya kabiri yitwa Shape of You. Shape of You ni ya Ed Sheeran, yarebwe na miliyari zisaga 5 kuva yamara imyaka 4 igiye kuri YouTube. Indirimbo ya gatatu yarebwe cyane yitwa See You Again, ni indirimbo ya Wiz Khalifa na Charlie Peace, yarebwe na miliyari 4,700,000. Niyo ndirimbo yabashe kuba yabi ya gatatu ikarebwa cyane kuva batangira ku uploading ama video kuri YouTube, yitwa See You Again ya Wiz Khalifa ndetse na Charlie Pitt. Indirimbo iri ku mwanya wa kane yitwa Uptown Funk, ni ya Mark Ronson yafatanyije na Bruno Mars, imaze kurebwa na miliyari 3,900,000. Ubwo ndirimbo imaze kurebwa na miliyari 3,900,000. Indirimbo ya gatanu ni Gangnam Style, ni indirimbo muzi buri muntu wese yo igiyemo abasha kumenya ko ariyo yaramenyekanye cyane, yarebwe cyanirebwa na miliyari 3,800,000. Ni indirimbo ya Sai. Indirimbo ya gatandatu ni Sorry ya Justin Bieber, ni imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane zigira ama video challenge menshi cyane atandukanye. Indirimbo yarebwe na miliyari 3,300,000. Indirimbo ya karindwi yitwa Sugar, ni ya Maroon 5, abayirebye bo bangana n'abarebye Sorry ya Justin Bieber, n'ubundi ni miliyari 3,300,000. Ku mwanya wa munani ni Lori ya Katy Perry. Lori ya Katy Perry yarebwe na miliyari 3,000,000 kuva yajya kuri YouTube. Indirimbo ya cyenda ni Thinking Out Loud ya Ed Sheeran, yarebwe na miliyari 3,000,000. Ed Sheeran afitemo indirimbo ebyiri mu ndirimbo 10 zarebwe cyane kuri channel ya YouTube kuva zajyaho. Indirimbo ya nyuma cyangwa se ya 10 ni Counting Stars ya One Republic, imaze kurebwa na miliyari 3. Ni zimwe mu ndirimbo 10 twabakusanyirije zarebwe cyane kuva zajya kuri YouTube. Ariko hari indirimbo yitwa Unforgettable ya French Montana, yarimbwemo na Ghetto Kids ba hano muri Uganda, abana mwamamaye bamwamenye babyina na Eddie Kenzo muri Sitya Rose. Unforgettable nayo yarebwe na miliyari miliyoni 500,000, ku buryo mu myaka iri imbere nayo ishobora kuzaza mu ndirimbo zarebwe cyane. Ariko tukivuza ko hazabonekamo nibura indirimbo imwe y'umuhanzi w'umunyafurika, ba Davido, ba Burna Boy, ba Diamond n'abandi, tukazabonamo nibura indirimbo igira 1 billion, igira miliyari imwe kuri channel ya YouTube. Inyarwanda Show, Jabless, nitwa Peacemaker, MF Films yarahari kuri kamera.